Cyinshi n'abandi bazayata. Polisi iri gukambakamba. Bakubwira ko Igikombe turacyakiriho. Ariko irayiragiza. Sha, abandi ni twote, ntabwo warira ko imeze gutya. Fazere mwari zangana gutya, nta n'ikintu ubona, mama. Bayiteye bitatu wakina mukura. Cyarayifite, jewe ndayifite cyane rwose. Urashingira ku ki? Kiri rwose musa hariya, nubwo ngize ikibazo, umukinnyi wanjye yaravunitse, ariko biriya bibaho. Mfite n'undi nawe araza arabikora pe. Ntabwo nakubeshya, njyewe Rayon Sport ndayitsinda. Si ngaho ndi, uraje urabibona, ni ukuri pe, ndayitsinda. Nkubwize ukuri se, gusa umuntu ugiye kuntsinda igitego. Arabesha. Yewe, umufana wa Rayon Sport, naturutse Burera mu kagari ka Gatsibo. Musaza agiye kuyizika kandi ndayitsinda ibitego 5-0. Kandi rwose nanjye natuye yuta mu mudugudu Agafumo, mu karere ka Gatsibo, umurenge wa Butaro. Naje cyo gushyigikira Butaro ukomeje wese mu kidaho. Naje gushyigikira ikipe yanjye ya Rayon Sport. Musaza ngiye kuyihamba, nawe gutsinda igitego kimwe, njyewe bibara ko natari nanatsinda, ni ibitego 5-0. Hari umugani bajya baca ngo utazi umurera mugira gute? Ubundi ikipe nayo yambara umutuku, ikipe nayo yambara umutuku ngo utsinde, oya, ntibibaho. Ikipe na Rayon Sport tuzayiva inyuma. Kuki ufana Rayon Sport kandi uri umurera? Impamvu nafana ikipe ya Rayon Sport, tuzayiva inyuma. Sawa, ndabakunda cyane, ndabakunda, dukomeze mu kazi. So reka amatembereze hano muri stade ya Musanze. Igitego kiracyari 1-0 mu gice cya mbere kirangiye. Reka tuba dutembera n'umushene wanjye, tugenda gake gake, tugenda gake gake, dutembere, mubanze murebe utuntu twikorera, utuntu tutumanyere, agenda abereka ukuntu abafana bameze. Umeze gute se? Gutinye se? Tugende, tugenda gake gake. Wari wambaye kera, wari wambaye, uraho Musanze, wari wambaye, wari wambaye, uraho Musanze. Urabona uri burusyeho? Oya, uri kubona ko nayatatse, nayo ifite ubwoba, iri gutitira nkanjye. Ishabisha bagafungura, ishabisha bagafumbira. Wayibonye ishabisha? Reba kuntu ashisha. Oya, abangaba bari kubyina mbere y'umuzika. Murabareye. Oya. Munywanyi, reka njye nkubwire, uyu nguyu ntacyo afite atangaza ko twe twatsinze original. Ndi papa Ruvumbu, nabwira Karekezi nawe akamukubwira. Na Musanze, mvuka i Musanze kurusha aba bakavutse baturutse ahandi. Musanze turayemera, iraciriritse, urumva? Twebwe turatsinda, turi Rayon Sport ibitego 3-0. Urashingira kuki? Njye ndabivuga kuki bazanye umurozi kagendanye ngo namusa ngo n'abakinnyi ba risa baba bareyo kara kana gatoya k'amadirede. Bakita weya, bakita weya. Kara kaweya ngo ni akarozi ka Musanze, niyo mpamvu wabonaga kari kwirukanka ku bakinnyi. Iyo parasite urabona Kagiye kuraguza, ubwo wese nako kagiye kuraguza. Reka dukomeze, reka dukomeze, reka dukomeze, reka dukomeze, reka dukomeze, tubaza tubatembereza hano kuri stade Ubworoherane. Mbonye umuntu wambaye umukara n'umweru, bimeze bite? Isawa, urabona bimeze bite hano? Bimeze dore nk'ukuntu tubibona, Rayon Sport. Uko ubibona wewe nande? Siporo ni 1-1, match ari 1-1, ni 2-0, 2-1. 2-1, niyo iri butsinde. Musanze yatsinda 2-1. Kuki uri gufana Musanze? Nawe uri gufana Musanze. Ni ikipe twarazwe n'abasogokuru, ni ikipe ikunda, ni ikipe yo mu karere nkunda. Igihe batsinda warayifanaga? Igihe badutsinda. Igihe batsinda yarabona. Ubundi Umukino wariye inyama ntabwo akaraba intoki. Iyi rero kandi umuyobozi nawe ariko ufite abakinnyi isumba mwana wo mureka kagatoro kavonye. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza. Hano ndi kubahunga, hano ntabwo biba byoroshye, bari kubakwepa, bari kubakwepa. Cyane cyane abareba bamwita Dure. Bibaza bitupa Dure, Tupa ndani. Dure, Tupa ndani. Dure, Tupa ndani. Dure. Tupa ndani. Urabishyiramo. Ndabishyiramo. Bari bafite umuterankunga w'urwagwa rwa rundi bita Makamburu. Ya Makamburu yabo bayimenye. Polisi yasanze itujuje ubuziranenge. Umuterankunga wabo bamuciye amande, ubu arafunze. Ejo naraje banyima ikibuga iminota 35 yose. Imana yarambwiye ati: "Mwana wanjye, ndaguhorera, icara utuje wumve ko nguhorera." None Imana itangiye kubikora, biriko biraza, bihabwa icyubahiro, biracyaza, iriya ntabwo yabitiza. Sawa, murakoze cyane, turakomeza twirukanka. Assalamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Meze neza cyane. Umva, nigeze kubabwira, ndababwira ngo mwitondeshe Vininyu, abanza tuze neza, abanza tuze. Namara gutuza akamenya Rayon Sport icyo ari cyo, azatwereka umusaruro. Ubonye igitego dutsindiye. Ndashima Imana ibikoze, ndashima Nyagasani ibikoze. Ikina none igitego cya kabiri, nditeguye ko ngomba kubona igitego kimwe. Nimba igitego kimwe nkabona amanota 3, biraba ari sawa cyane. Uremera kugaruka kuri shyira mikoro? Cyane cyane cyane. Gatsinda. Ngenda igarukaho njye, amanota 3 nayo afite. Ngenda igarukaho, ndagushakisha amanota 3 nayo afite. Ibyana ni igikona, njye ntabwo ni igikona cyatakarije hano. Njye ndabizi ko ndi bubikore, Ntabwo mbesha. Nawe ndudu Ufana ekipe? Je mfana Rayon Sport. Urabona iri butsinde hano? Rayon Sport igomba gutsinda ibitego 2-0. Waturutse? Je naturutse mu Byangabo. Wari i Musanze ari hakurya? Eh, hariya mu Byangabo niho naturutse. Ujya za Nyabihu? Eh, ubundi nabwo nubwo ubona basanigamo. N'igitego cyagiyemo na meya w'akarere yose azamuka, wabibonaga. Ni umuntu w'umusaza witwa Gashyushya. Igitego cyagiyemo, meya w'akarere warazamuka na meya w'akarere yaguye. Baturebe hariya muri kamera. Na meya w'akarere. Njyewe ni umuntu witwa Gashyushya usiga amarangi. Rero yabaye amaraso, ubu tuzatsinda 90 birashira. Ubundi bafana Rayon ku mutima, nubwo ubona Batwimye ikibuga, none batwimye ikibuga nimugoroba, turabatsinda. None rero ikibazo kigiye kurangira, none tugiye kubera aho tugiye kubatsinda. Yawe Murera iri mu maraso yacu, Murera we, yewe Murera izadora ku mutima we, yewe Murera iri mu maraso yawe, Murera we, yewe Murera. Murakoze cyane. Aba ni abakunzi ba Rayon Sport, murabona ko bishimye. Turi hano ku Bworoherane Stadium. Reka dukurikize turebe igice cya kabiri. Cya Nyamagana i Nyanza. Urahazi, urahageze? Cyane rwose. Bantu ugerayo bisaba igihe kingana? Wayibatije mbwira mukubwire. Yitwa nde? Uretse Ngaho muvuge. Iryo ni ibanga ryo kugira ngo Oya, muvuga kugira uce impaka, kugira uce impaka. Njye nakubwiye ko amakipe yose yahagaze impande, yaba Rayon, yaba Musanze. Umva, tumara impaka bari hano. Ngaho bamara impaka. Ibintu bibiri ni uguhitamo kimwe. Ni uguhitamo kimwe. Yego. Aha. Ari Ngaho. ugupfa no gukira, wahitamo? Ari ugupfa no gukira? Wahitamo? Byose nabitemo kubera ko birankwiriye. None se sibyo? Ubwo rero umva icyiciro gushyizemo umuntu ukubajije. Ngaho kiramo. Ubana n'ubumuga bw'ahantu navuze. Ntabwo ari ikibazo cy'ubumuga. Murakoze. Ahubwo oya, wigende. Twiganirire. Twiganire. Nyuma y'uko ino match mwangije, uri muri ntabwo ufana Musanze, ariko ibimenyetso ufite uri ufana Musanze. Abafana Rayon ahubwo ni icyishimo. Abafana Rayon. Nishimiye cyane, cyangwa se ikintu gishimishije ni uko ngewe amakipe yose anganyije, kubera ko impamvu mbwira ko yose anganyije akaba bishimishije, uruhande n'uruhande, oya, winyambika, ntabwo nakorwa na ruzo, impande n'impande zose. Musanze y'itsindwa hari abarimo baragenda bababaye, Rayon Sport y'itsindwa hari abaragenda bababaye, ariko ikintu cya mbere twishimiye nk'Abanyarwanda twunze ubumwe, tugendere ku kintu cy'ubumwe. Musanze niba yatsinze kandi mu gihugu cy'u Rwanda, hanyuma Rayon Sport ikaba yatsinze kandi mu gihugu cy'u Rwanda, nkanjye nk'umufana ufana amakipe yose y'igihugu, sibyo, ufana amakipe yose Badushyira mu y'igihugu, rujijo. njye nishimiye ko yose yanganyije, kereka wenda hari. Aba ari ikindi kibazo gihari. Waje uturuka mu kahe karere? Waje uturuka mu kahe karere? Yewe ngo n'akarere se naturutsemo ko atari akangaka, ko atari akangaka ndimo, akarere naturutsemo ntahare utambwira ngo wenda ngo ni muri aka ngaka, kare kajya akarere Nyine kawe. Waje uturuka mu karere? Yewe naturutse mu karere k'Ibanga. Yewe ndi papa, Abanyamusanze baratwibye. Baratwibye kuba baratwibye ikibuga, bakanatwima ko dukora imyitozo. Abanyamusanze Bava babiri hehe? baratwibye kuri penaliti, uriya musifuzi yatwimye kufura yariyo. Kuba tutakoze imyitozo, Abanyamusanze ikintu mbanengera cya mbere, aho bava bakagera, Abanyamusanze ni ibigoryi bitereye aho. Ikindi cya kabiri, oya, ikindi cya kabiri, Abanyamusanze batwimye ikibuga. Twe baje Kigali tubaha ikibuga, ariko meya wa Musanze ndamwamaganye mu izina rya Yesu. Bipfire rero, mupfire. Ngewe ikintu cya mbere, Musanze na meya wabo batwimye ikibuga, uri kumva? Ndi kubyumva. Ikindi cya kabiri, banza ko dukorera imyitozo ku iki kibuga, kandi uyu musifuzi ntabwo yabaniye rero. Musanze kubatunganyije, Musanze kubatunganyije, urakumva? Kubatunganyije na Musanze ni nk'aho twatsinze, ubundi twe tuzi ko dutsinze. Abakinnyi ntibakoze imyitozo, rero kubatunganyije abakinnyi budashoboka. Ikindi cya kabiri. Muri agaswera umusubirizo. Ariko njyewe ntacyo njuriraho, kubera ko kuva dutangira namubwiye ngo amakipe yose ari mu biganza byanjye, nakwambara Rayon, nakwambara n'ifomo igaragaza ko ari Musanze, ibyo nta kibazo, nta na gito. Rero ikipe nziza ni ikipe y'Imana. Abashimiye ko muganira neza rero. Yes, murakoze cyane. Rero ni RPA hafi yawe. Musanze sinayefana, batwibye Murenzo Budara, batwibye uno musifuzi yatwimye kufura, kandi ikintu cya kabiri, iyi penaliti si yari Musanze. Ongera uvuge. Nk'uko twabitangaje mbere ya match, mwabibonye, nabibatangaje, ndababwira ngo ekipe ya Sport ni ekipe imanukanye uburakari, ni ekipe ubu ngubu narabahaye ubutumwa bukomeye cyane, nababwira ngo ikipe zose ndazirimbura, ndazimanura, izimanuka ndazimanura, ndazishwanyaguza. Musanze yatwimye ikibuga nimugoroba ngo dukore imyitozo. Ntabwo nababwira ngo twebwe Rayon Sport nawe twitoreza ku kibuga nk'iki ngiki. Rayon Sport twashaka gukora ka serekingi, ariko nagira ngo mbabwire ko ekipe ya Rayon Sport, nabibabwiye, nabitangarije, ni ekipe nakugomba kuyiha ibyayo. Mita ya mbere wabibonye, abafana twashwanyaguje. Vininyu wabibonye, uwo mukunzi umukinnyi wa Rayon Sport washidikanywaho n'abandi bantu, bagira ngo mbabwire ko Vininyu yahagurukije abakunzi ba Rayon Sport. Ni umukinnyi utunguye Musanze, ntabwo bari bazi umuntu uri bukubitamo igitego, ariko bagira ngo mbabwire ngo umuntu wese wakambara ijezi ya Rayon Sport, Vininyu ni umukinnyi utemeranywaho n'abantu benshi, ariko yagaragaje ko amaze kumenya Rayon Sport, amaze gusobanukirwa iminsi amaze ku gatebe icyo bivuze ni iki: ni ukunyeganyeza inshundura, ni uguhesha intsinzi Rayon Sport. Nta yindi kipe mu Rwanda, ni Rayon Sport, ni ekipe y'abaturage, ni ekipe itsinda abantu bakishima, ni ekipe inezererwa, ni ikipe itsinda abaturage bakarambika abakecuru bakarambika utubando hanze. Ni ekipe ya Rayon Sport iri gutanga icyizere.